Yesu ashimwe bene data, Uwiteka abagirire neza kandi abiteho. Dukomeje gusangira ijambo ry'Imana kandi dukomeje kwibuka yuko turi mu nzira igana ku iherezo, ubwo umwami Yesu azaza kwisubiza itorero rye, itorero rizaba ryaranesheje ibibi by'isi, rizaba ryaranesheje ubuhenzi bwa Satani. Mwene data rero, ndakwingingira kugira ngo nawe ube muri iryo torero, kuko igihe hazaza utazagira ikikubuza na kimwe guhagarara imbere ye ushikamye. Rero isezerano dufite abategereje Yesu ni uko tuzabona ubugingo buhoraho, aho tuzaba mu buzima bushya, aho tuzaba turi ibyaremwe bishya, aho tuzaba twicaranye nawe ku ingoma zima izamara igihe kidashira. Rero ndakwingingira mwene data kugira ngo nawe uhuguke, uve mu gahuge Satani yaba aguhugijemo, kugira ngo uhugukire kwezwa, uhugukire kuba nawe umwe mu bategereje uwo mukwe, aho azaza aje gutwara itorero rye, ari ryo umugeni. Umugeni iyo ategereje umukwe, cyane cyane iyo bahuye, tubishyize mu kinyarwanda cyacu, umukwe yafashe irembo ndetse akanakwa, ategereje gusa kuzajya gufata umugeni byanze bikunze hari uko yitwara, byanze bikunze indangagaciro yamubonyeho akora ku buryo zose akomeza kuzitwararikamo, kandi akamera koko nk'umugeni utegereje umukwe, utegereje umunsi yasezeraniweho ko azaza guhekerwa umukwe we. Natwe rero nk'itorero dutegereje Kristo uzaza kudutwara. Ntabwo rero twakabaye twivuruguta mu byo tubonye byose, ahubwo twakagombye kurinda isezerano. Iryo nta rindi, tugomba kurinda isezerano ry'uko agomba kuzadusanga nta kizinga. Mu ijambo ry'Imana Petero wa kabiri igice cya 3, ijambo riravuga ngo kandi nk'uko yasezeranije dutegereje ijuru rishya n'isi nshya, ibyo gukiranuka kuzabamo. Nicyo gituma bakundwa, ubwo mutegereje ibyo, mukwiriye kugira umwete wo kuzasangwa mu mahoro, mutagira ikizinga, mutariho umugayo mu maso ye. Amen. Bene data rero, abategereje Yesu bagomba kugira indangagaciro zibaranga. Abategereje Yesu bahora biyeza rwose, bahora biyeza. Turi mu isi yanduye, turi mu isi iberamo ibibi. Nta kuntu utasitara ku wundi, nta kuntu utahura n'ikibi, ariko dusabwa kugira ngo duhore twiyeza, kubera yuko ntituzi umunsi n'igihe, ntituzi isaha, ntituzi umunota azazira. Niyo mpamvu tugomba guhora twisuzuma kandi twiyeza. Ndagusabira rero mwene data kugira ngo icyo kizingo kirinde rwose, kandi birashoboka cyane, kubera yuko Yesu ntabwo yadusize gutya gusa, yohereje umufasha ariwe Mwuka Wera. Mwuka Wera rero niwe utubashisha kugera kuri ibi byose, niwe utugira inama, niwe ubana natwe ibihe byose, umunsi ku munsi, segonda ku isegonda, abana n'abizera. Tuvuge ngo rero reka wowe waba ufite ubwoba yuko utabishobora, wowe waba utaremera n'ibingibi, utaremera akagakiza tuhora tubwiriza, wumve yuko hari umunsi uzagera Yesu Kristo akagaruka kandi aje gutwara itorero. Kandi itorero azatwara rizaba ririmo abanesheje ubuhendo bwa Satani, abanesheje amayeri ya Satani ari kuyobya abantu bose muri iki gihe kigoye. Ndagusabira rero mwene data kugira ngo ugendere muri iyo nzira itunganye, iyo nzira Yesu aduhamagarira yo kuguma tumutegereje kandi twiyeza, kubera yuko nitwe tumuhagarariye kuri iyi si. Birababaje rero asanze natwe twavugaga yuko turimo guhamagara abandi ngo bamuyoboke, ari twe dusanzwe tumwaye kuri uwo munsi, tubuze uko duhagarara, kubera yuko asanze
tukiri mu bizinga, tukiri muri bya bindi bidakenewe kandi bitatuma twinjira muri uwo munsi, bitatuma twinjira mu bugingo buhoraho. Ndagusabira rero mwene data kugira ngo winjire. Niba utaramenya iyi nkuru nziza, injira nawe ube muri iri torero, injira nawe wemere Yesu akubere umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, kugira ngo Satani atazakwisasira ugashiduka wagiye mu muriro utazima kugira ngo ujye mu bugingo buhoraho. Emerera Mwuka Wera, kuko Mwuka Wera niwe uzakuyobora, niwe uzagushoboza, niwe Yesu yatwoherereze. Reka dufatanye iri sengesho. Data, mu izina rya Yesu, urahambaye kandi uri Imana nziza, wagize neza kutwoherereza umwana wawe w'ikinege kugira ngo adupfire twese tubone ubugingo buhoraho. Satani yari yarangije kwica umugambi, ariko kuko uri Imana wabikoze neza, ugirira neza abantu bawe, ugirira neza ubwoko bwawe, tubona andi mahirwe kugira ngo twinjire mu bugingo buhoraho. Ushimwe rero kandi uhabwe icyubahiro. Ndakwinginga rero kugira ngo ukomeze woherereze abana bawe imbaraga, ukomeze woherereze Mwuka Wera abantu bose bagukeneye, akomeze abafashe kugira ngo twese tuzahurire mu bugingo budashira. Kuri wa munsi ubwo Yesu azagaruka gutwara itorero, reka twese tuzahure tumuhimbaza, tuzamura icyubahiro cye, tuvuga ngo uruwera, cya gihe tuzaba twanesheje iby'iyi si, twanesheje Satani. Data mwiza rero, ngaho tugirire neza, ngaho girira neza ubwoko bwawe kuri iyi si, girira neza abakuvuga bose, girira neza abagushaka bose, ubagirire neza, maze ubakomeze muri iki gihe kigoye, muri iki gihe Satani ari gushakisha benshi. Ugirire neza ubwoko bwawe kugira ngo itorero wironkeye uzarisange nta kizinga. Cyubahiro reka kibi cyawe none n'iteka ryose, mu izina rya Yesu Kristo, umwami n'umucunguzi wacu. Amen.